Ubwire umuntu wampaye iki gitenge. Siko ufite umutima mubi kutishimye? Mbwira, nta kibazo, ndi kukumva. Okay, iki gitenge ni mama wawe akinyoherereje. Ryari? Today, 4:00. Wari wampamagara na rimwe ngo mbure kuri telefone? Telefone yanjye ntabwo yavuyeho. Are you sure? Telefone yanjye iriho, mpamagara. Mia. Niba hari n'ikindi kibazo dufitanye, kimbwire nkimenye, apana kuza umbwira impamvu zidahari. Ibyo bintu birahari, and I'm sorry niba nakuzamuye ijwi. Kugira ngo abantu batabyumva nabi. Okay, enough, enough. Sibyo? Enough, and I'm sorry, nta nubwo bizongera, sibyo? Amakosa nanjye, igihe wakwizeye nkizera ko uri umuntu muzima twabana muri ubu buzima bwose nsigaje muri iyi si, ni njye muntu wakoze amakosa. Nanjye ndi hano ndimo kwambara ibitenge ngo nezeze umugabo wanjye, ndi hano ngo nezeze umuntu utanamfitiye byibura n'akiyumviro na kamwe, uhora ambwira nabi, si rimwe si kabiri. Ejo bundi urimo kunyinginga, uri kumporopoza, umbwira ngo ushaka kubana nanjye, usezeranye kutazongera kumbwira nabi again. Ejo bundi unkorera amaprank ngo urashaka ko turyamana, nanone uje warakaye. Always uhorana impamvu, impamvu, impamvu nshyashya. Ibintu byose binarangirire hano, ibintu by'imikino yawe njye noneho ndanabirambiwe, ndanabirambiwe pe, ndanabirambiwe. Ndagiye, sinzi niba ndi bugaruke. Si ngombwa kugaruka. Ngwino ngire ikintu kimwe nkubwira before yuko ugenda. Ngwino nanakikubwira ndi sérieux. Buri munsi nca bugufi, buri munsi nkakwereka ko uri umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye. Narasaze, nta muntu n'umwe utazi ko ngukunda. Narasaze, nataye umutwe, menye ndinjije, sibyo? Ntutekereze ko rwose nzongera kukwinginga na rimwe, nta nubwo bizongera pe. Ndi proud ngo mfite umugabo, ngo mfite umuntu nkunda, ngo mfite umuntu numva nkeneye mu buzima bwanjye, ngo mfite umuntu uzamfata akaboko ubuzima bwose nsigaje. Ni wowe muntu buri munsi, buri munsi, buri munsi umbabaza, ni wowe muntu buri munsi uba ufite drama nshyashya. Sinzongera no kukwinginga. Then go ahead, taha, kandi thank you. Nkumva ninginga ibiki? Ubundi sinkina nagukunda wowe no gukomeza guhatiriza ngo ndebe ko nagukunda, ariko wapi. Wowe uracyanunga ibikamera, ununga ibiki? Vanaho, toa, toa, vanaho.